tubafashe kubona ibyangombwa byo kubaka ibyo gusana tubafashe ibintu byose bijyanye n'imitungo itimukanwa ndetse tunabubakire abarangije kubaka amazu bageze muri finishing baze tubakorera ibintu bijyanye na home decor tubadekorera amazu tubashyiremo bese ibintu bigezweho bijyanye n'igihe ari nako kandi tubimura Diana ariko tubajyana kuba yabatuzamo tubimura mu buryo bugezweho rwose buryo bugezweho hahandi uzi ngo televiziyo yanjye ya smart hari amateleviziyo yagezweho bino minsi ya smart usanga igura miliyoni 2 n'ibihumbi 100 ukavuga ati ndabizi neza ko nzuri company ni kura hiri kayijyana aho ngiye kujya nta kibazo izagira umutekano usesuye yes bitandukanye no guhamagara abantu muturanye se cyangwa ubonye ku muhanda guhamagara abakarani urabatoraguye ntuzaho bakuye ngo nimuze mumpakirire ibintu mu modoka kandi bakayiterura baraje direct bahereye mu cyumba cyawe ibintu biracyajagaraye barateruye bageze gute hari akantu kari ku ruhande wenda utashaka ko hari umuntu ubona se cyangwa noneho bagize gutya wenda hagize n'utwo bitiza cyase baranakwibye ibindi biramenaguritse no duhamagare tuze dukore inventaire uturipotingeho ibintu byawe tubigeze aho tugomba kubigeza twongere tubikumurikira uko biri hebe tuzitere neza mu nzu amarido tuyamanike ibitanda tubifunge mbese tuguhe iyo service kandi neza cyane neza kugira hari kuntu mvuze nti televiziyo wenda ya smart igura nka miliyoni 2 umuntu ashobora guhita yumva akafati iyo service yo kwimura ibyo byose ni abantu bafite ibikoresho nk'ibyo ariko siko bimeze umuntu uwari we wese upfa kuba ukeneye kwimuka kandi ukeneye umutekano w'ibintu byawe nimba ukeneye rero umutekano w'ibintu byawe buryo kwimuka ni stress zimwe ariko nanone gutekereza ko uri bugere upangurura ukabura ibiyiko ukabura amasahani ukabura amasafuriya ukabura amashuka se cyangwa n'ibindi bintu runaka ibyo nibyo mbashije kuvuga nacyo ni ikindi uvuga ati barangiza ntabwo ubuzaho igikarito runaka bagicishije ntabwo umenya aho indobo se cyangwa amabase bayacishije rero umuntu uwo ari we wese ukeneye kwimuka waba uri mu nzu nini cyangwa se inzu ntoya upfa wowe ko ukeneye iyo serivisi kandi ushaka umutuzo n'umutekano w'ibintu byawe uzi kwimuka noneho wimukira ahantu wenda tuvuge inzu imodoka ikwimuye itabasha kwinjira muri icyo gipangu ngo iparikemo bajye bapakurura binjiza mu nzu ubireba bivuga ngo usanga wakeneye kugira umuntu uhagarara ku modoka aho bari gupakururira ibintu ngo acunge umutekano hatagira ibyibwa bicishwa ku ruhande wakeneye uhagarara mu rugo kureba ko ibintu byinjira mu nzu ukeneye noneho n'ujya ugenda baherekeza aberekaho ibintu bagomba kubishyira abaherekeza kuva ku modoka aho bayisize ku muhanda kugenda ukagera mu gipangu kugira ngo n'ubundi ataba avuye aho ku modoka mureba ariko noneho ntagere mu rugo agakatira mu nzira ubwo rero ugasanga ni ibintu nyine biteye stress ni byiza rero yuko wegera abantu babyisharijeho ibyo byose mu kumvikana tukagufasha mu buryo buhendutse tukakwimura kandi neza rwose nta mpungenge nta mpungenge y'uko ibintu byawe bishobora kuburira ahantu runaka yes ubwo rero twizere ko mwamaze kumva ikiganiro mwamaze kumva rwose ibyo tugamije tumaze iminsi tubabwira ibintu byinshi bitandukanye bijyanye n'ibyemezo by'ubutaka kuzungura uburyo wabonamo ibyemezo by'ubutaka mu gihe utabaruje ubutaka bwawe uburyo se wabibona mu gihe ubutaka bwawe ibyemezo se wabitaye ibintu nk'ibyo nibyo tumaze iminsi tubibabwira cyane ngira ngo kandi mu by'ukuri bigenda bitanga umusaruro hari abantu benshi bamaze iminsi baduhamagara hari John w'Inyagatare hari abantu benshi batandukanye hari umugabo waha muri Kigali ndumva ni Jean Paul ufite ibibanza hano muri Kigali ufite amasambu mu ntara yagiye agurira abaturage ibyangombwa byose ubu arabiryamanye kandi nta atarakora mutation abo bose rero turabasuhuje kandi service zatangiye kugenda neza mu bijyanye no kubafasha kugira ngo ibyo byose bigende bijya mu mazina yabo n'abandi mwese rero mujye mukomeza mukurikirana ikiganiro kuko tuzatugenda twigira mu byinshi Diana tuzagenda twigira mu byinshi ni icyanyu kuko ikintu cy'ubutaka
ni ikintu gikomeye cyane abantu batabasha gusobanukirwa ndetse batabasha no kumenya ngo barabaza nde barabaza he ni gute aho hantu nahagera rimwe na rimwe n'injye usanga nta n'umwanya bifitiye cyane rwose ugasanga bati ubutaka nabuguriye Rusizi ngembe Kigali ngiye mfata imodoka yanjye ngi Rusizi se cyangwa ntege bisi ngi Rusizi ngo gukora mitation kandi mpinga bakanzanira ibyo kurya ati nzaba mbikora rero mu gihe rero utekereza gutyo ukaba uvuga ati nge nta mwanya mfite wahamagara Nzuri company ikabikugira mu gihe gito cyane ibintu byawe bibonye cyane rwose baduhamagara noneho tukabafasha ibingubi ibintu byarorohejwe nta impamvu zo kwivuna nta mpamvu zo gutakaza igihe kandi ufite akazi wakabaye ukora. Yes, ubwo rero uyu munsi rero turashaka kuganira hari umuntu ujye wibaza ati se ubutaka bajya babukatanya numva ati hano bagashyiramo space babate hano ni kwa kanaka ari mu kwa kanaka ubutaka bwagarukira hano ubwuriye bugatangirira hano umuntu akajya yibaza se ngiye noneho usibye no kuba ntarabubaruje nta nubwo ubutaka bwanjye bukase cyangwa se nta nubwo nzi izo limite zanjye ni hehe ese n'ibandi bafite mu nshingano kuza bagapima ubutaka bwanjye bakavuga ati muko wawe ni hano ukagera hariya ati hariya rwose ni muko bandi bo batangiye kuvogera hari umushobora kwibaza ati ni bande bafite mu nshingano gukora icyo gikorwa urumva ngira ngo akenshi bikunze gukenerwa cyane muri cyagiye wenda cyo kugura ugasanga umuntu wa mugani aguze ubutaka aguze igice kimwe cy'ubutaka ugasanga wenda ukaba wari ufite ikibanza kinini ukagurishaho igice gitoya ukaba se wabuhawe urabona hari ibintu by'iminani bijya bibaho no mu byaro na hehe ugasanga nyine ugeze gute ugasanga baguhayeho urumva isambu irafatanye iri ku cyangombwa kimwe ugasanga iwanyu cyangwa se ababyeyi baguhaye igice kimwe bishobora no kuba muri bya bindi byo mu kuzungura twavuze ugasanga nyine imiryango igiye kugabana ariko irimo iragabana n'ubundi ubutaka busanzwe bubaruye ku cyangombwa kimwe noneho twa duce rero bagiye bagabana cyaka agace waguze cyangwa byose reka tubitwarire hamwe agace wahawe agace waguze agace warazwe agace wagurishije ibyo byose bikaba bikenewe ngo kandi noneho ako gace kakaba gafite ubundi butaka bifatanye kandi byari biri ku cyangombwa kimwe nuvuga ngo icyo gihe hakenewe ko buri gace noneho gahindukira kakagira gute buri gace gahindukira kakagira icyangombwa cyako ibyo ngibyo rero nibyo bakunda kwita subdivision ni ukuvuga ngo nyine ni ukugabanya bwa butaka noneho buri gice kikagira icyangombwa cyacyo wari ugize uti rero ni zihe nzego zibifitiye ububasha niki ngira ngo ibyo ngibyo natwe turabikora Diane ibyo ngibyo hari ibyo bita hari abasaveya kuza kuri tere tugapima tukareba ubuso bugurishijwe cyangwa se ubuso bukatwaho n'ubuhe ubuso busigara n'ubuhe noneho buri kibanza cyangwa se buri gice gisigaye buri kibanza tukagikoresha fiche cadastrale yacyo hanyuma noneho buri gice kikahabwa nimero yacyo noneho bikagenda bigashyirwa muri systeme bigashyirwa mu mashini noneho hakabaho kubitanga hehe hakabaho kubitanga ko ba engineer ba leta cyangwa se mu kigo cy'ubutaka hanyuma noneho hakabaho gutegura ibyangombwa noneho bikava mu nzira ariko kandi iyo ari ugukatisha bya byangombwa ni ukuvuga ngo niba ubutaka bwari buri ku cyangombwa kimwe cyanditseho Diane bufite ubuso bwa metero kare 1000 ni ukuvuga ngo iyo umaze gukatamo kabiri wenda bibaye ngombwa ko ikibanza kimwe kigira metero kare 500 n'ikindi kikagira 500 ni nkuko kimwe cyagira 300 ikindi kikagira 700 uko byaba bimeze kose icyo gihe rero iyo mirimo yo kuza kuri tere gukatisha n'iki byose birangiye ni ukuvuga ngo icyangombwa noneho gisohoka kiri mu mazina n'ubundi ya Diane byombi uko ari bibiri hasohoka noneho ibyangombwa bibiri hasohoka ibyangombwa bibiri ngira ngo ubu ngubu bishyura amafaranga 30,000 ariko biterwa nyine naho watse service
gusa nyine bigira ibiciro byabyo biri fixe. Noneho iyo hamaze gusohoka ibyangombwa bibiri byose biri kuri Diane, ubwo ni bibiri, kimwe gifite 500 n'ikindi gifite 500. Rwanda cya cyangombwa babanje kugira gute gusatura. Yego. Hanyuma gishaka biterwa n'ubuso nyine mwakuyeho n'ubusigaye, hasohoka ibyangombwa bibiri biri kuri ya mazina ya Diane, buri cyangombwa cyose kiriho ubuso nyine bugomba kuba buriho bitewe nuko mwashatse kubigabanya. Iyo ibyo byangombwa rero bimaze gusohoka, nibwo wa wundi waguze cya gice kimwe cyangwa se wagihawe, nibwo noneho muhindukira mukajya gukora mutation ya cya cyangombwa cyamaze kuboneka cya wa mutungo ugiye guhabwa Claude. Noneho Claude mugakora mutation, Claude akabona icyangombwa cy'umutungo we mu buryo bworoshye. Nuko nguko rwose bigenda, ntabwo ari ibintu bikomeye cyane. Mu bihe byahise ariko itegeko ririmo riravugururwa, ntekereza yuko hari biri hafi kurangira cyangwa byaranarangiye, wenda simperuka amakuru. Mu bihe byashize bwo hagabanywaga ubutaka burengeje hegitari, ariko mu butaka bwo kugira gute bwo guhingamo. Yego. Ubutaka bwo guhingamo hagabanwaga ubutaka burengeje hegitari. Ubutaka buri munsi ya hegitari, ubutaka buri munsi ya hegitari ntago bwagabanywagamo ibyangombwa bibiri, ahubwo mwabaga abafatanya bikorwa nko ku cyangombwa. Nukuvuga ngo umwe akaba afiteho wenda niba muri metero kari 5,000, umwe wenda akaba afiteho 60% bitewe n'ubuso afite. Niba afite wenda ubuso bw'3,000, undi akagira 40% niba wenda wafite ubuso bw'2,000. Amazina yanyu yose akaba ariho, buri wese imbere hakaba hari pourcentages, kubera ko muri rwa rwego rwo kwirinda utujagari twuko buri wese agira akagombwa ke mu buhinzi, ariko byarimo bisubirwamo kugira ngo buri muntu wese agire icyangombwa cye wenyine abashe kukibyaza umusaruro. Ngira ngo muri makeya navuga ko ari ibyo ngibyo, ari ayo makuru yibanze cyane. Ayandi ashobora kurenga kuri ayo dushobora n'ubundi nkuko twabibasezeranyije kujya tubazanira impuguke muri byo, cyane cyane ababikoramo cyane umunsi ku wundi mu kigo cy'ubutaka, bakaba bagenda basobanura. Ariko hari ufite inyunganizi, ikibazo, ni karibu cyane kuri telefone nk'ibisanzwe. Nk'ibisanzwe cyangwa se akanatworeza n'ubutumwa, hari abantu bajya batworeza. Yes. Ushobora kuduhamagara kuri 0788415052, ndayisubiramo 0788415052, ukagira inyunganizi, ukagira igitekerezo, ukagira ikibazo ubaza bitewe n'ibyo turi kuganiraho, byo kuvuga ati se ni bande bafite mu nshingano gukata ubutaka nagurishije, naguze, nahawe, cyangwa se n'ubundi buryo bwose waba wabubonyemo. Nibyo kabisa. Umuntu rero ashobora kuvuga ati okay, habayemo gukata, umuntu ampaye agaciro runaka se cyangwa nguza agaciro runaka, ariko karacyari ku gice kinini cy'uwo muntu. Urumva nimba ari hegitari ye, wa mugani ampayeho wenda metero runaka se cyangwa metero kare runaka, ariko ndacyari muri ya sambu ya wa muntu. Ese nshobora kuhakoresha ikintu, nimba wenda uwo muntu yari ari mu butaka bwo kubaka, nshobora kuhubaka aho hantu ampaye mutaranakatisha? No, urumva tumaze kumubwira uburyo yakatisha. Yego. Tumaze kumubwira ati uraca hano, uragenda rwose, bakaza bakagupimira, bangiza bakamukora mutation, ubutaka bukavuga. Aje aho bati none ubuje kibanza, icyo cyangombwa ndakibonye, icyo kibanza kibaye cyangwa aho hantu bampaye. None nimba umuntu yari ari mu kibanza, ariko kandi kikaba cyemerewe kubaka ikibanza cye, tukaba tuguze ko nanjye bidakwiyeho ko nemerewe kubaka, ariko kandi nkaba nyifatanyije nawe ubutaka, kuko urumva nubwo harimo nyine ahantu hagaragaza ngo hano ni mukwawe, hari ni muko waguze nawe, asa aho hantu nahubaka bigakunda. Suba waramaze kubona icyangombwa, nuvuga ngo yahubaka bigakunda. Uvuga babonye cyangwa igihe cyose hagenewe kubakwa, igihe cyose hari ibikorwa remezo bimwemerera kubona ibyangombwa, hari physical plan, byanga bikunda wakubaka. Icyangombwa twagufasha, icyangombwa wagishaka ukakibona ukubaka. Wamaze kubona icyangombwa cyawe cy'ubutaka, ufite ubutaka bwawe hagenewe kubakwa, hari physical plan, imihanda iratrashije, borune zirateye, ibyangombwa nkenerwa byose birahari. Nta kintu cyatuma utabona ibyangombwa rwose byo kubaka ikibanza cyawe. Ndumva
nta na kimwe kabisa. Kuva mu gihe wanyuze mu nzira zikwiye cyangwa se wifashishije nkanzuri company kabikugiramo bakaguhereza ibyangombwa byose bikwiye, nta mpungenge rwose kubaka wakubaka. Ntazo ibyangombwa byawe ugomba kubibona, ahubwo ntekereza ko hari ikibazo gikomeye. Hari abantu benshi bafite icyo kibazo kino turi mu kuvuga, ugasanga wenda ni impamvu z'akazi, ni impamvu za negligence cyangwa se z'ubunebwe, ugasanga mu by'ukuri umuntu yagize ati waraguze ikibanza koko ugura igice kimwe ku isambu y'umuntu, uguraho igice gitoya, ndetse mukorana amasezerano, uragiye abenshi barabitsa amasezerano bumva ko bihagije, kubera yuko baguze yarabwiye ati rero uguza agace gato k'ubutaka bwanjye, nge nsigaranye ubutaka bunini, icyangombwa ntago nkiguha. Reka tutabona umuntu. Hello, Fine FM. Hello. Yego turakumva. Mwiriwe neza. Umuturage wo mu karere ka Nyamasheke. Kavuga gahoro. Yego. Ikibazo cy'ibyangombwa bitinda cyane ntibiboneke. Ibyangombwa bitinda cyane ntibiboneke? Turadepoza ariko ibyangombwa ntibiboneke, bigahera iyo ngiyo tukabikurikirana ariko ibyangombwa ntibiboneke. Yego. Ibyangombwa byo kubaka cyangwa ni ibyangombwa bijyanye n'iki? Ibyangombwa by'ubutaka. Ibyangombwa by'ubutaka. wakoze mutation? Ni ugukoresha mutation cyangwa ni ibyangombwa bisanzwe? Ni ibyangombwa bisanzwe. Mu kahe karere? Turavugana nande uherereye he? Turavugana nande uherereye he? Turavugana n'umuturage witwa Nshimiyimuremyi Alex. Mu karere ka Nyamasheke. Reka ubwo tuzakubariza mu bayobozi twumva ukuntu byagenda babyihutisha. Murakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Ati ibyangombwa rwose bitari kuboneka vuba nkuko bikwiye. Ngo izina ngo ninde? Yitwa Alex, aherereye Alex mu karere ka Nyamasheke rwose, ngira ngo aravuga yuko yasabye icyangombwa cyangwa se basaba ibyangombwa bigatinda kuboneka. Ngira ngo ubwo wenda ni ibyangombwa by'ubutaka, niba nasobanukiwe neza ibyo ashaka kubaza. Ibyo rero byose ni ibyangombwa by'ubutaka, kuko ari kumbwira ati ntago ari mutation, ni ibyangombwa by'uko ubutaka ari ubwe. Yagiye kubaruza bamubwiye ati ubutaka n'ubwanye mu bunyandikeho, bikaba biri gufata igihe kinini kugira ngo bibone n'ibyo amabaze twabigenza. Alex wenda yasafa ku murongo, ntago twavuganye bihagije ngo wenda umuntu agire n'utubaza mubaza. Kare hari radiyo imwe nahoze numva mu makuru ya mu gitondo bavuga yuko hari ibyangombwa usanga byarasohotse ariko bigatinda ku mirenge, ba nyirabyo ntibajye kubifata, ugasanga byatinzeyo. Ntekereza yuko Alex iyo tuza kugira umwanya uhagije wo kuvugana yari kutubwira icyangombwa uburyo yagisabyemo, igihe gishize uko kingana, noneho tukamugira inama wenda yo kuba yajya ku murenge cyangwa ku karere ka Nyamasheke, noneho akabaza, hanyuma noneho akazatubwira ahubwo igisubizo bamuha. Aba yanatubwiye se yagiyeyo, yagiye kubaza icyangombwa cye ahabwa ikihe gisubizo. Abaturage rero nabo usanga nyine rimwe na rimwe baterera iyo ngiyo, ntibakore suivi ngo bakurikirane ibintu byabo bamenye uko bimeze. Ariko nyine ni byiza yuko badukurikiye, turamushimiye Alex. N'abandi badukurikiye bari mu karere ka Nyamasheke, za Rusizi iyo ngiyo, za Kamembe, mwese turabasuhuje kandi rwose tuzajya dukomeza tubabarize. Munazajya gukomeza gukorera follow. Bizagenda neza. Niki kiganiro cyabereyeho? Iki kiganiro kibereye twakomeje tuvuga ati tugeze muri weekend, ariko hari umuntu wakoze akazi kavuga ati muri weekend hari agapangu kanje nzarangiza, hari udukare twanje nzashyira mu nzu, ku nzu ye ari kubaka. Akaba avuga ati ariko se ibikoresho byanjye by'ubwubatsi kuko nabikura he byizewe kandi bimeze neza ku giciro gito d'abord. Ubwo rero nicyo gitumye tugiye kurangira kuri Rosinate hariya rwose mu Gacinjiro, ugerayo ibikoresho byose by'ubwubatsi birahari. Ni karibu cyane rwose, tubaye karibu cyane mwebwe mwese mukeneye ibikoresho by'ubwubatsi byiza kandi bihendutse ku mafaranga makeya, ku bantu bashaka kunguka bitari iby'umurengera. Ni muhagere hariya mu Gacinjiro ka Gisozi hariya kuri Kenkayiri Rosinate,
duhora tubibutsa yuko ukigera neza ara mu gakinjiro uri mukinjiramo hariya mu ikorosi ukata inyuma ya Banque Populaire ukigera muri parking neza ugahita ubona Kenkayeri ugenda urebana imbere yawe iriho igifunguzo kinini cya kare yanditseho Kenkayeri Rozinate urahagera bagwa ibikoresho byose bijyanye n'ubwubatsi yaba amakaro amatoilette n'amadushe amaprafo za gypsum za rangete za marble y'amabuye meza byose muri Kenkayeri Rozinate baba bifite ariko kandi tujya twongera akantu tuti ibiciro byabo biri hasi cyane utari siri ibyo tukubwira duhora tukugira inama tuti banza uzenguruke usoreze muri Kenkayeri Rozinate ubaze igiciro urasanga kiri hasi y'iby'ahandi hose wagiye niho hantu rero honyine bashobora kuguha ibikoresho ukagura ndetse bakanagutwaza kandi rwose bakaba banakubakira plafo bakakubakira amakaro bakakubakira amakwizine yo mu nzu mbese n'abahanga cyane mu bijyanye n'ubwubatsi ni karibu cyane rero muri Kenkayeri Rozinate. Yes, ubwo rero turagira ngo tukubwire ko ushobora no kubahamagara kuri 0788 ukaba wabavugisha ukabasaba ibyo ushaka kubasaba ibikoresho bijyanye n'ibyo ushaka ukaba wabibabaza mbere yuko hagera ugasanga babigute cyane kabisa ugahaguruka abana guhaye proforma y'ibiciro cyangwa ukahagera ubahamagara uti ngaho ni mumpakirire nanjye nahinyuje koko nasanze koko amafaranga muca atari menshi. Yes, ariko si nibyo gusa nk'umuntu uri mu rugo we rwose ukeneye kwinywera karikase cyangwa coffee ashobora guhamagara kuri 0788 hariya rwose la bonne adresse bakakwitaho. La bonne adresse ni haruguru hari mu mujyi wa Kigali hagati na hagati hariya kwitara mu mujyi hagati kwa Kirabo hariya hegereye station ya SP. La bonne adresse barabona ari store nziza cyane za coffee ibintu byose dore ko na weekend yageze Diane ushobora umuntu ashaka kugusohokana ushaka kujyayo muri couple bakabokereza igiti cyiza igiti kinini brochette iryoshye cyane n'ibindi ya marikeri ku mafaranga makeya mbese kandi n'ahantu hari smart ku buryo rwose kwasohokera ara kwa Kirabo nta gihombo. Yes, muri iki kiganiro rero tugiye tugiramo igice cyitwa imari y'umunsi rora. Yes, tugira imari y'umunsi. Hari umuntu ushobora kuvuga ati weekend ndashaka amafaranga mfite ko yabyaza umusaruro nkareba ikintu nayakoreshamo kijyanye n'inyungu yo kunguka mu gihe kizaza. Kabisa. Umunsi ni kwa gatanu dufite ihe mari Diane. Uyu munsi rero dufite imari nziza iboneka hariya rwose tumaze iminsi tubaha inzu Nyamata mu Bugesera ntago ari ukubajyana kure y'umujyi ariko tuzi ko no mu Bugesera mu minsi iri imbere yagiye kuza ahantu barakubwira bati hari ikibuga mpuzamahanga cya Bugesera. ubwo rero turagira ngo tubahageze mbere yuko hahenda kuko nutegereza ngo ikibuga cy'indege kizahagere mu by'ukuri wowe ntago uzahaba pe bizagusaba akaya wazaba utakihashoboye ahubwo wahagura ubu ngubu sinkubwira ntituvuye mu kanya na Justin nahoze nsuhuza mu kanya hari imari tuhabonye ahubwo itari buducike ubu ngubu abantu nyine abahanga mu kwinvestisa bagana ahantu ibikorwa remezo biri kugana urabona umuhanda ujyayo ukuntu umeze hari n'umuhanda wa kaburimbo by the way kandi no kuhava uzi Kigali autoroute ni par seconde ngiye mvuga ngo ntiturakererwa ndakererwa ahubwo ndagiye ndanazunguruka ntago menye ukuntu twongeye tugeze aha ngaha ni hafi cyane Bugesera rwose ni hafi uwahagura yaba yiteganyije kandi haracyagura amafaranga makeya haragura amafaranga make abantu nibaza tubajyaneyo haragurwa amafaranga make iyi nzu rero ni inzu ushobora gukoramo business nuvuga ngo ushobora kuyigura uri i Kigali ariko business yawe ukaba iri i Bugesera hariya ukaba winjiza amafaranga rwose neza nta kibazo ufite cyane. Yes, iyi nzu rero irimo amajardin harakuna abantu baba bashaka ahantu bakorera ubukwe maison de passage n'ibindi nk'ibyo nukuvuga ngo ushobora kuba guest house abantu bakayiraramo ariko na mu gitondo kwa gatandatu ugasanga habereyemo ubukwe butandukanye. Guest singira ngo inarima ahubwo guest irimo harimo guest house guest house irimo harimo jardin eshatu jardin eshatu zose zishobora kwakira big tent hakaberamwo n'amakwe nayaberamo
ni ahantu hanini mu by'ukuri, ni ahantu hanini cyane. Ne urumva ni hari ahantu bafite jaride eshatu. Jaride eshatu ni ukuvuga bashobora kwakira ubukwe butatu mu gihe kimwe. Ubukwe butatu bukahabera icyarimwe, muri baza aho hantu ukuntu hangana. Kandi noneho ni kuri kaburimbo. No muri guest house hakaba harimo n'abantu. Urumva amafaranga ni menshi. Ubukwe butatu burimo buraba kuri kaburimbo, guest house abantu barimo bariyakira, barimo barafata agacupa, bararyamya, baruhuka. Ni ahantu rero, ni ahantu heza kandi hanini ushobora kugura, ushobora kuvuga uti noneho reka nongeremo indi investissement nubakemwo za apartment, noneho apartment hotel nziza cyane, abantu bajye bava hariya ku kibuga cy'indege cya Bugesera baze baharuhukire, kanubaka nongera amashambure ukahubaka hotel, ukavuga reka mashyire piscine, mashyire ibikinisho by'abana, mashyire za gym, mashyire za sauna, mashyire byose hari tere ihagije. Kandi noneho ushatse washyira ibibuga bya basket, washyira ibya volley, washyira ibya tennis, byose ni hanini. Noneho ahantu rero kurangira ni Bugesera ari Imayange, inzu y'ukugura iyo nzu business imaze no gufata cyane ni miliyoni 80, ariko ushobora ibaze ahantu hangana gutyo, harimo business ingana gutyo, hakagurwa miliyoni 80 kandi kuri kaburimbo. Ndetse izo miliyoni 80 ni negotiable, sibyo? Ni igiciro, ni amafaranga ashobora kuganirwaho, akagabanywa mu buryo buhagije. Wowe icyo usabwa nta kindi, jya kuri YouTube channel yacu ya Nzuri Market, hanyuma wirebere iyo mari, uyitegereze neza, uyisesengure, nurangiza uduhamagare, noneho tubwire uti nimujye kunyereka aho hantu mumpuze na nyiraho, mumfashe kumunegosiya mpagura amafaranga make. Icyambere we no gutera intambwe, nta kindi. Icyambere rero ni gutera intambwe. Kandi ntabwo bireba abantu bashaka kujya kubayoza cyangwa umuntu wari wese ushaka business imeze neza hari ahantu Ibugesera rwose abantu bari kugenda bakerenza ariko babwizukuriho biraje bimere nka Nyarutarame ejo bundi uko bayifataga mu bihe byahise. Mbonereho gusuhuza abakiriya baduhamagara muri Nzuri business group, tukaba mujye kuri YouTube channel murebe bonereho kubasuhuza, mwebwe tuba twiriwe mugendana n'abagenti bacu, mwebwe mushaka kuza kureba imari, mwebwe mushaka amafoto, mbibutse yuko rwose ni byiza yuko tuboherereza amafoto, ni byiza ko mureba izo video ziba ziri kuri YouTube, ariko icyambere bavandimwe, icyambere bakiriya bacu beza no kuza kuri tele ukirebera n'ijisho ryawe ugafata umwanzuro. Nicyo cyambere kabisa. Bibutse yuko ntabwo izo mari mubona kuri YouTube arizo tuba dufite zonyine. Muzi yuko hari n'abantu nyine tuba turi kugurishiriza badashaka ibintu byabo bijya public. Nibutse n'abantu bashaka kugurisha, iyo utabishaka inzu yawe si ngombwa ngo tuyifotore, si ngombwa ngo tuyishyire kuri YouTube. Hari abantu baba bashaka kugurisha mu ibanga rikomeye, abantu baba badashaka ko inzu yanjye abantu bayibone ku karubanda, bayibone kuri Facebook, bayibone barabona yuko nashonje, barabona ko byacitse. No, nta kibazo nubikenera, turakugurishiriza kandi bucece. Wowe duhamagare gusa. Abakiriya rero niyo mpamvu tubenteresa tuti mwigarukira aho ngaho kuzo mureba, mwitwaka amafoto, hari nayo tutemerewe gusharinga. Mwebwe ahubwo ngwino kuri tele tukwereke imari, kandi ushobora gusanga iyo ngiyo tukwereke imari zirahari. Icyambere wo tera intambwe, ushobora guhamagara Nzuri company kuri 0782220132, inzu, ibibanza, amashyamba n'ibindi nk'ibyo bikeneye kugura cyangwa se kugurishwa bakabikwereka cyane rwose. Tubahaye ikaze kabisa, baze tubereke imari zigezweho zijyanye n'igihe. Hari umuturage wari duhamagaye tubwira ati amaze igihe kinini ku murenge, ariko icyangombwa cye ntabwo ari kukibona. Yaranyohereje message hano arambwira ati bamaze igihe kinini, yanyohereje message ndi kuyibona hano, arambwira ati bimaze imyaka 2
wa muturage w'Urusizi ati bimaze imyaka 2 niho nari mvuze nti rwose n'abantu bo ku burenge bajye bagerageza bihutishe service akubwiye ko icyangombwa kimaze imyaka 2 atarakibona yagiye yose yes ajyayo ngo ajyayo buri munsi ariko ngo bimaze imyaka 2 rwose arya yitwa Alex yes Alex turagusabye ushobora kutwandikira amazina yawe yombi muri message ukatwandikira akagari umurenge n'akarere hanyuma noneho n'ikibazo cyawe uko giteye kugira ngo tugufashe gukora suivi yacyo tumenye impamvu cyangwa se nawe urushaho gusobanukirwa impamvu icyangombwa cyawe cyaba kitaraboneka mu by'ukuri. Yes, reka rero nimero za Alex ari kurazifite aho ngaho ndibaza nazo uraza kuzifata wenda twaza kuza kumuvugisha kugira ngo tumenye neza rwose ko twamufasha gukurikirana icyo kibazo cye. Yes, ubwo rero Alex yaze kutwoherereza nimero ze. Yaze kutwoherereza nimero ze. Ahari zo yakoresheje yandika message nize. Yaze turaza kumuvugisha. Yes, turaza kumuvugisha. Turebe icyo twamufasha kugira ngo ibintu bize icyo kibazo kirahari mu mirenge imwe n'imwe nibyo nahoze mvuga yuko nahoze mbyumva kare kuri radio imwe ndetse ntekereza ko hari umuyobozi ni ministry yatumiwe n'abadepite kugira ngo bagire ibyo bamubaza ku bibazo bijyanye n'ibyangombwa by'ubutaka bihera mu mirenge mu bigo by'ubutaka bitagera ku baturage na n'ubu ngubu bikibitse bitarabona ba nyirabyo urumva ni ikibazo haba harimo uburangare rwose. Ari kumbwira ati bimaze imyaka 2 ikintu kimaze imyaka 2 ni myinshi cyane akaba yarakoresheje ibintu byinshi bitandukanye ubutaka bwe ariko kandi kuba atarabugiraho ububasha buri kumubuza kubyaza ubutaka bwe umusaruro. Rero turibuze kumuvugisha tumenye amakuru ahagije kugira ngo turebe uburyo twamufasha. Yes, n'undi muturage ariko ufite ikibazo nk'iki yakomeza akaduhamagara kuri 0788415252 cyangwa se agahamagara Nzuri Company nayo irabigufasha. Irabigufasha ku buryo ikibi cyangombwa cyawe ushobora kukibona mu gihe gito. Ushobora kuhamagara kuri 0782220132 ibintu byawe rwose bakabikugiramo icyo cyemezo nk'uyu uri kumbwira ati kimaze imyaka 2 ntabwo byakabaye bimaze imyaka 2 yaraciye kuri Nzuri Company. Ntabwo byashoboka niyo mpamvu ngira ngo Diane twabonye ko ibi bibazo bijyanye n'ubutaka ibibazo mu butaka bihari byinshi ni nako nahoze numva ko hari imanza zirenga 350 ziri mu nkiko zishingiye ku butaka. Niyo mpamvu rero kubera ibyo bibazo bya hato na hato by'ubutaka nk'ibyo bya Alex n'ibindi ni muri urwo rwego iki kiganiro twagitekereje kugira ngo abaturarwanda bajye babona aho babariza ibibazo byabo, babona aho bisanzurira ku bibazo bijyanye n'ubutaka ndetse babona aho basobanukirwa kandi rwose turizera ko umusaruro uzaboneka ari mwinshi ibintu bikagenda birushaho kugenda neza cyane. Yes, rero uyu mwanya n'uwanyu nirwo rubuga rwanyu kugira ngo muze muvuge bya bindi bitagenda neza. Nimba hari warenganye rwose ntuzatinye guhamagara uvuge ati ngewe nararenganye mu buryo bujyanye n'ubu ku bintu bijyanye n'umutungo utimukanwa tube twagufasha cyane. Ngira ngo Diane tukivuga kuri bya bintu bya subdivision twavugaga
ari byo twakomozagaho tuvuga tuti hari abantu usanga yaraguze agace k'ubutaka akagenda akiryamira akaryamana amasezerano akumva nyine ko yaguze akajya kuvuga ati ngiye mfite ikibanza ibumbogo mfite ikibanza hanaha mfite ikibanza hanaha yaguze igice hari n'igihe atari igice cy'ikibanza hari n'igihe ugura inzu ariko ukayigura iri ku cyangombwa kiri ubundi butaka bunini cyangwa se kiriho n'ayandi mazu wo kwigurira igice kimwe icyo gihe rero ukabaho nyine nta cyangombwa ugira kubera yuko ibyo bya subdivision ntago mwabigiyemo cyangwa se nyiraho ntaboneka hari igihe noneho usanga utarahaguze urumwe ugasanga umuntu wari ufite wenda isambu arangije agurisha abantu barenga 10 barenze umwe benshi kandi noneho buri wese amukeberaho agace ke yubaka undi amukeberaho agace ke yubaka ugasanga muhurira ku cyangombwa kimwe muri abantu nk'umunani cyangwa 10 icyangombwa cyanyu kibitswe n'umuntu umwe wabagurishije hari n'igihe usaba baritoranyije mwukibika abo ngabo ni abakanyakanya gukurikirana kubera ko kiba kitanamwanditseho nta kibazo ariko noneho ugasanga muri uko gukora ibyo bintu mu by'ukuri hano bubatsemwe amazu cyangwa ntibaranayubakamo banaryama muri ayo mazu ariko mu by'ukuri nta cyangombwa bagize gute nta cyangombwa bafite kugira ngo rero dukangurire abantu gukora subdivision kujya gukatisha bakagira ibyangombwa byabo mu mazina yabo bagakora mutation nabo baguze nabo nyuma yuko bakatishije reka tubabwire ingaruka zikomeye cyane zo kutabikora babanze babyumve neza ingaruka ni nyinshi kurusha avantage nta nimwe nge nanabona mu gihe waguze ubutaka warangiza ntugende ngo ukatishe ubone icyangombwa cyawe ingaruka ya mbere ikomeye burya iyo waguze igice cy'ubutaka bw'ahantu hanyuma icyangombwa kikaguma kibitswe na nyiri kukugurisha burya ruzi ko ashatse ejo yakongera akagurisha ntanzu yawe amaze kubaka kanguhe kesi imwe yavuba cyane yabayeho ndamusuhuje cyane Paul ni umukanishi hariya w'umuhanga cyane rwose abonereho anabyungukiremo mwamamaze ni umukanishi w'umuhanga ubizi cyane ukorera hariya mu Gatsata hitwa ku Cyerekezo ni umukanishi w'inshuti yanjye ubizi kabisa ndamusuhuje Paul yaguze ahantu ikabuye aho bakunze kwita iriya aho bakunze kwita ibweramvura arangije agura igice kimwe yari afite aho atuye arangije agurira umuturanyi igice ku kibanza cye ariko agura hanini nyiraho asigarana agatoya ariko karimo inzu atuyemo nayo ntoya Paul yibera urabona ni abantu baturanye azi ku isaha n'isaha ibyo bintu bizakorwa n'iki bibaho ngaho navuga ati wenda ejo cyangwa ejo bundi nshobora kuzabona amafaranga nkamutereta na kariya gasigaye nkazakagura tukazahinduriza rimwe igihe cyaje kugera nihuse umugabo akenera amafaranga mu gukenera amafaranga abitse icyangombwa haza umusirikari uvuye mu mission ufite kashize banki igomba kumwongereraho amafaranga arangije baramurangira abakomisiyoneri nta cyamubwira ko hari agace wari waragurishije umugabo ashima ariko hose n'ubutaka bwa Paul buriho nawe nta kimubwira ko uri kumugurisha hari agace yatanzeho yewe baranagura hose bamaze kugura hose umugabo atanga amafaranga yari afite barasinya ajya muri banki iraza ikora expertise na hahandi ha Paul ubwo hariho imaze gukora expertise banki idebrokora amafaranga yishyura nyir'ubutaka amafaranga yose Paul abimenya umusirikare ari kuza gutembera agiye gutangira kuvugurura ahantu n'iwanjye n'iki atangiye kubaka kandi ahahenze naho Paul yari yaraguze ubwo hakurikiyeho iki hakurikiyeho kujya mu manza urumva ingaruka zabyo hakurikiyeho kujya mu manza
gusa nyine amahirwe umugabo nyine nawe abagihari niki abaho kumvikana niki ibintu nk'ibyo urumva ubundi directeur kiba ari igifungo kiba cyahindutse icyaha kiri penali yagurishije kabiri harimo ubwesiporo harimo ubujura harimo iki n'iki ni ibintu byinshi cyane biba ari ugufungwa byanga bikunda urumva rero iyo ni ingaruka imwe rese niwe ninjira muri details z'uburyo byarangiye ariko nk'umuntu w'inshuti na Paul cyangwa ubwe cyangwa n'undi byabahaye isomo ntabwo ushobora kugura ahantu nurangiza ngo ubaho ngaho utarasatuza nurangiza bugiye gute noneho igihe cyose uzaba utarabona umwanya wo kubijyamo wenda uguze wihuta udafite igishyi utaje ngo tubigukurikiranire tubigukorere byibuze icyangombwa gikure kuri nyir'umutungo muguzi nubwo wowe ntikikwanditseho n'ubundi ntacyo wenda kukimaza ariko byibuze kimwake nkubwire ati ukimpangiye nyifate uhaye amafaranga nanjye mp'icyangombwa aba ari jyewe ukibika kuko njye ntacyo nzakimaza ntikinyanditseho ariko wowe ushaka kongera ukagurisha undi muntu ushobora kujya muri banki ukahagwatiriza nahanjye nakuguriye ukahagwatiriza banki ntunayishyure bazaza guteza nahanjye hakabigenderamo byibuze igihe utarajya muri iyo process intambwe ya mbere ukwiriye gukora wowe twumva icyangombwa ukwiriye kugikura kuri wa muntu mwaguze umwe cyanditseho akaba ari wowe ukibika yabona undi mukiriya nk'uko avuga wenda ngo hari abaza bakagura utundi duce akagira gutse akaguhamagara ukaba uhari ukavuga ati hariya ni mukwanjye ariko ni muhatire ariko ihutire gusatuza iyo mwabihuriyemo rero muri benshi noneho ugasanga mwaguze muri abantu 8 mwaguze muri benshi mwese ibyo bintu mutabikora muhuriye ku cyangombwa kimwe kugira ngo noneho muzahuze igihe mwese muboneke kugira muzahuze igihe muhuze ubushobozi mubonera amafaranga rimwe yo kubikora umwe arayabona abandi bayabuze undi akayabona abandi bayabuze umwe akaboneka abandi babuze gutyo mugahora muri izo dayirema imyaka ikagenda ikirenga imyaka ikaba imyaka icyo gihe rero biba bigoye cyane hari amahirwe menshi utabona yaba kuba wakenera kugurisha kugira ngo ubone ukugurira wowe biragoye yaba kuba wakenera inguzanyo muri banki biragoye ariko kandi wa undi wabagurishije icyangombwa cyanditseho wowe ibyo byose aba akibyemerewe ndetse kandi akaba yashyiramo n'imitungo yanyu nayo ikabigenderamo we aracyayifiteho ububasha kandi nubwo yarangije kuyigurisha ubwo rero icyo gitumye tukugira inama yo guhamagara kuri 0782220132 23 nako murambabarira zuri company ikaba yabafasha cyangwa se 0788 48 nta kuntu rwose tuba tutabagize bavandimwe no kuvuga ngo arabasobanuriye subdivision ikorwa ite process ni iyihe bigenda gute tubahaye nimero mwahamagaraho mukagumya mukatubaza tuberetse ingaruka nyinshi cyane zo kudakora ibyo bintu zo kugura ntugende ngo ukatishe ubone icyangombwa cyawe rwose ibyo bintu ubikora mu maguru mashya rwose kandi wanagura ugura ahantu hameze gutyo byibuze uzi ko hari n'igihe umukenera nyine ngo muzajye kubikora ugasanga wenda ntabi Kigali ugasanga afite undi muvandimwe bandikanyeho ubutaka wibera Rusizi bisaba yuko azaza cyangwa se akazagira mission cyangwa se akagira chance abantu bakunda hanze muri Amerika n'Iburayi bavuga ngo ni amahirwe ni ibitangaza ngo yagiye ejo nyine akazagira ayo mahirwe akazabona icyo gitangaza akigira hanze ni urubanza ntabwo yabasha kugurisha adahari ubwo noneho rero kuzamuhagurutsa yego ngo aje kugurisha nuri muri Kigali kumuhagurutsa kugira ngo akubonere umwanya niba unabikoze gira amafaranga umusigaramo afatika azamumotiva nibatwegerere muri Zuri business group tujye tubafasha mwaba mugiye kugura aho twabarangiye cyangwa tutabarangiye muze tubanze tubakonsilite turebe hano mugiye kugura turebe procedure mugiye kuguramo
tubagira inama kugira ngo mwe gupoteza amafaranga yanyu. Amafaranga aravuna, abantu bose barabizi. Nibyo tuvuga rwose nibaze tubafashe. Nicyo gitumye rero habaho abantu b'abanyamwuga. Burya ubutaka ni ikintu gitwara amafaranga menshi ariko kandi kibamo n'amanyanga menshi. Ubwo rero iyo utisunze abantu babimenyereye b'abanyamwuga ngo bakugira inama se cyangwa bagufashe no kugera ku cyo ushaka kugeraho kijyanye n'umutungo utimukanwa, mu by'ukuri amafaranga yawe arahagendera. Abigenderamo. Ariko kandi Diane nta mugaye rega, none se ko niyo secteur irimo amafaranga, niho hantu honyine nyine ushobora gukora niba uri umunyamanyanga ukabona amafaranga mu by'ukuri. Ubwo rero reka tubakize abanyamanyanga mwakabyara. Ugurishije ahantu ha miliyoni 100 ukahagurisha kabiri ubonye angahe? Ubwo urumva rero harimo na yatike y'indege. Yego ko ahubwo wageze wakiriga. Urumva kugira ngo ujye uhora. Niyo mpamvu ariho habonekamo nyine n'ibyo byaha bidashira. Niki umuntu avuga ati harankurayo. Hari ukuntu umuntu ari kuvuga ati ariko nzuri company mwakabyara mwe gusa amafaranga ntago ikingenzi sa amafaranga. Ikingenzi sa amafaranga. We nutangira gutekereza ku mafaranga, nimba ugiye kugura ahantu miliyoni 80 nkuko twakurangiye ima yanjye hariya ushobora kugura miliyoni za 80 kandi nazo ushobora kunegosya. Ese tuvuge ko waguze 75. Umuntu akongera akagurisha ku nshuro ya kabiri kandi wowe uramaze kwatanga miliyoni za 75. Mu by'ukuri gana nzuri business group bagufashe aho ngaho uzaba wizeye neza ko umutungo wawe nimba uwuguze mu by'ukuri nta wundi umuntu uzaza kukubwira ngo kandi ngo hano hantu ngo ndari narahaguze ngo nakanaka ngo nanjye ngo dore inyandiko ngo ngizi. Erega niyo utahomba ukujya mu nkiko bitwara amafaranga. Uranahomba kubera ko nyine ubutanze amafaranga utateganyije bitwara umwanya birana stress. Urumva kujya gushaka umwavu kuzakuburanira kuko nago wowe by'uburana by'ubutaka ntabyo uzi. Ikindi kandi n'uwo muntu afite uburenganzira kujya kugaruza amafaranga ye. Rero kugira ngo ibyo bintu byose gufata miliyoni za ijana ahubwo kuje nyine usanga yarayariye ubundi wenda baramufunga kuko yakoze ubwesukoro n'ikibazo. Usanga amafaranga yarayamaze, usanga wenda nta n'ikintu afite. Niyo bavuga ngo azakwishyura bizafata imyaka n'imyaka n'ubundi baramufunga we ntugire icyo ubona. Ubwo rero ntako tutabagize no guhamagara kuri 0788 ugahamagara Nzuri Business Club ikagufasha. Ushobora rero no guca ku mbuga zabo zitandukanye, ari Instagram, ari Facebook, ushobora kubasanga ni kuri Nzuri Market. Aho hose urahaca ukabandikira bakagufasha cyane. Nibaze rwose badusure kuri izo mbuga. Ariko kandi mwebwe mushaka kugura cyangwa se kugurisha, nta zindi manevre zo guca mu bakomisiyoneri zo kuza muduhamagara tubabwira tuti biragenda gutya na gutya muzaze mujye gusura niki. Hari abantu nyine baba bumva bakeneye ibintu biri smart bajyanye n'ikoranabuhanga n'iki byose. Nubundi twundi bararikira gukomeza gusura ya website www.nzuri.rw. Iyo website urayijyaho niba ushaka kugurisha, urayijyaho ushyireho amafoto yawe y'inzu yawe wafotoye neza, uyashyireho details zose umva ukeneye ko umukiriya amenya. Hanyuma ujye ahabugenewe wishyura amafaranga 20,000 noneho ushyireho na nimero zawe za telefone. Inzu yawe ihita ijyaho aho ngaho uzahakura umukiriya, nta wundi muntu uciyeho, nta wundi muntu uvuze ngo arishakiraho inyungu ze n'iki. Ayo ushaka niyo uzabona wumvikanyeho n'umukiriya. Nawe umukiriya rero ushaka inzu cyangwa ikibanza, nawe ujya kuri iyo website wirebere urebe amashusho ariho uvuga uti niyo nshimye. Numara kwishima urishyura amafaranga 5,000 byonyine biguhesha kuvugana na nyir'ubwite. Yes. Reka rero tushimire abo bantu bari dukurikiye. Ndabona hari umuntu nyandikiye avuga ati ni Mariko mu Bugesera ati murakoze cyane, icyo kintu cyari gikenewe ko tukimenya. Yego ubwo byane byo kugabanya ubutaka nibyo wenda ari kuvuga. Ubwo rero arakoze cyane n'abandi ni Mariko. Ya Mariko nawe urakoze cyane Bugesera aho tuhagera kenshi cyane. Ya ni byiza cyane, murakoze kandi mujye mukomeza mukurikirana ikiganiro. Reka rero mbere ko tusoza twitamo no muntu. Allo Fine FM. Allo Fine FM. Yego turakumva, turavugana nanduhereye he? Allo.
Okay, ubwo rero ikiganiro Giricumbi nakagaruka reka twege tube dusezeye kandi tubifuriza kugira weekend nziza ngiye umvaga Lidiane wanyirigira na mugenzi wanjye ya ni Flora nk'ibisanzwe tubifurije weekend nziza cyane twege tuzongera guhura ku munsi wa mbere mu Girimana n'amafaranga